buriya ibona uhumeka ugakora bya bindi ugakora n'ibindi bigakunda ushimwe witeka ugakora bya bindi ugakora n'ibindi bigakunda Hello, nshuti bakunzi ba Destination TV. Namwe mbazuze kandi bifuza kumbwa neza cyane. Amore yose mu mpande nyezi cyangwa amajyepfo amajyaro gracias azuma ndetse n'ugira bwayo. Abari no mugirwa hagati namwe tubasuje cyane diaspora zigiye zitandukanye Australia, Canada, wa Europe ndetse n'ahandi. Ahangwa usanzwe nyomba ndikere wa ndewe na Dangerous mutoto wa Africa. Shimira ukanze subscribe na utayi kangira ngo nicyo gihe nako kanya. Gahunda ni ya nyine kuzanira abatwitsi mu ngeri zitandukanye abastar ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye zuye tuganira na kuri Destination. Musti yoganira na producer umwe mu arabigakunda ni Kigali. Umwe mu bahiti maker dufita ni Kigali. Shobora kuba umva indirimbo zabo ku hantu hagiye hatandukanye ku maradiyo n'ahandi ariko umwe mu baba babiri inyuma. Bamwita Teric the hit maker right now kuri Destination. Ikaze man. Ya murakoze cyane. Ya. Ah umeze gute ubuzima busanzwe tugiye kuri ubu. Ubuzima busanzwe. Teric ameze ati. Buriya ibona uhumeka ugakora bya bindi ugakora n'ibindi bigakunda ushimwe witeka ugakora bya bindi ugakora n'ibindi bigakunda aho ngaho ubushima imana kandi yego ya hanyuma ku bantu batakuzi benshi tukuzi nyine nka producer Teric ariko ku bantu wenda batakuzi se cyangwa se nawe wenda ubundi buryo wakwivugamo turi kumwe nande ya muri kumwe na producer Teric amazina yanjye bwite nitwa tuyishime Eric n'undi umupapa nibyo ngibyo nsigaye menyereye kwitwa papa Skyra nayo ngoko umwe mu bastari bafashe umwanzuro benshi batajya bafata umwe no mu bastari aya akandika ko umwe mu producer bafite impamyabumenyi izirushe z'abandi bose kabisa wabo kazi se hanyuma Teric ibintu byo gukora production how long bimaze mu gihe kingane kuva mu 2012 ubwo ni imyaka 12 12 mana ndashaje ubiri mu legend kabisa 12 muri game yabana bari ibintu bi ubwo nduvuga wabyinjemo neza nka ryari kuri professional 2012 ngewe umva naretse kuri 2012 itenje muri production cyangwa muri production ubundi none watangiye ushobora kuba watangira umuhanzi natangiye ndi umuhanzi 2007 barabisuni kuri suni kugeza aho ravuga uti wa suni suni ka ba producer bati nari ndirimbo zikamara imyaka ingahe muri studio ubirukanye inyuma ndavuga ariko ubu ngo bibintu bintu bakora why not ngiye ntabyikora why ngiye nabyikorera ubwo bawinje muri production nda muri production ariko noneho iki cyatu mfata umwanzuro kavuga ati imiziki ngiye kuyese ndimo ndacyarimo ariko noneho ngiye kuyikora bitandukanye uko nayikoraga ngiye kuva mu kuririmba cyangwa se ngiye noneho kuri production ngiye njinjiremo mbyikorera akantu nimba bikaneza katumye uhita ufata umwanzuro ntaka ngiye kandi ko tunyafata umwanzuro rero nagiye ndibuka nari kumwe na Christopher ariko ari ngiye ndi umudive ariko ari korari najyagamo ba Catholic Christopher yarimbagamo twajyanagamo kurepeta ariko ngo n'umutipe ucuranga piano nkabona biraryoshye avuga ariko nubwo nagiye mu ngira nitoza ijwi cyane muri korari ariko reka nzagure piano nyimara kuyigura yo nangiye kudonda numva biraryoheye cyane ahubwo ndavuga ibintu byo kuririmba ariko mbishize ku ruhande nuko natangira urugendo uhita noneho byinjiramo fresh hanyuma ikintu noneho umaze kugera muri game cyangwa se umaze kugeramo neza ikintu noneho cyagucarenginze kweri ukumva ibintu bintu na kubihaga noneho ni iki tanga aramutse ugiye kubyitaho mu rugendo rwatangiye bigoye reba nk'urugero navuga uvuye nk'angaho ugiye nk'igisenyi ugahura n'imbwa mu muhanda urimo uragenda imbwa yose uhuye nayo ikayitera amabuye indi uhuye nayo ikayitera amabuye yagukerereza icyo gihe wanwe kugenda amasaha abiri cyangwa atatu uraza kugenda amasaha atanu urumva rero icyo navuga challenges ibaho abantu bakaza bari negative buri gihe ukakira negative nyinshi cyane kuri positive ariko wowe iyo uzi focus ibyo ukeneye gishaka kugeraho ntabwo wacika intege ntabwo wacika intege kuko hari n'abaza kuvanga ibyo n'ibiki batangiye ngo ugiye kunywa ibimogi ugiye mu bindi bintu urumva bibaho kubera yuko mu muziki ni ikintu kinini gihuza abantu benshi akantu ukomojeho bamwe mu bantu baba hafi yaba ababyeyi ndetse n'abafamiliye cyangwa se n'inshuti zisanzwe winjira mu bintu by'imiziki ntabwo utwo tuntu bagiye batukubwira like wenda ugiye kuba nyine mu muntu wundi ugiye kuba umuntu wundi ugiye mu biyobyabwenge se ibintu ntabwo byari ibyawe ntabwo ari byiza ibyo ntabwo wowe byakubayeho bro byambayeho ariko nubwo byambaho buriya kamubwiza ukuri njye piano
Kuniyo nahereye bezi ibintu menye nzibu ngubu piano yatumye nge nanjye gukunda production nayigure n'umubyeyi wanjye ubwo rero sinzi ndi muntu waza ngo challenging ndeke kubyumva kuko byibura uwama bezi yo kugomba kubikunshigikira n'umubyeyi yanguriye piano ngo se ni gute wazuro ku ruhande ngo iyo ngi burimo ni nyaga ibyo ukaba watuma nyoba inzira yanjye inzira yanjye nari nayifashe mu byashyigikiye nkuko umubyeyi ashaka gushyigikira ngo ujye kwiga ku ishuri nawundi muntu asanga gukure mu nzira yo kujya kwiga yego hanyuma Teric uri umwe mu bantu badakunda ibintu by'itangazamakuru udakunda kugaragara mu binyamakuru byinshi ku ma televiziyo menshi ni gake ugaragara muri ibi bintu ni ukubera iki usa nkaho ukunda kwihisha mu itangazamakuru buriya ubona yuko kubera iki cyangwa se niye buriya ngiye mpamya ko ikintu cyiza ibikorwa birivugira kandi buri gihe kujya muri social media njyewe ntabwo nzikunda pe ntabwo nakubeshya ntabwo mbikunda pe ntabwo mbikunda rwose reka mbivuge nawe urabizi kujya duhuze bro sinzi banumva njyewe isura yanjye atari sawa cyane kurenza uko ahubwo abahanzi ndi gukorera kurenza n'ibikorwa byanjye ni ukuvuga ngo njye nkeneye ko abahanzi ndi gukorera indirimbo ari bo bagenda bakavuga naho njyewe ibyo bikorwa nkaba ndi inyuma yabyo muri make yanjye nkunda kuba ndi inyuma y'amarido ubona gukora utuntu twawe bucece kabisa nibyo byiza niko nimereye buriya no mu buzima busanzwe ntabwo mashaka ngo mbe ndi wa muntu wakoze cya kintu ngo njye umpamagara ahubwo ubona gikoreye waza avuga ati wa muntu yamukoreye iki ngiki hanyuma abaproducer hano mu Rwanda dufite batandukanye n'umu producer ubona uvuga ati ibintu akora kabisa ni fresh ya nyuma yawe nyine nyuma yawe wundi producer no mu Rwanda ureba ukavuga uti ibyo akora ewana hariya ho ni neza tu bro ntabwo ari nyuma yanjye hari na benshi babizi ariko nzi kuri twese hari ikintu mu Rwanda gihari dukeneye ko twitwa aba sound engineer ko kuba producer ubundi twebwe nawe akaba ko tuba sound engineer nuko twebwe dukora production ibyitwa producer ariko njye producer nemera ku giti cyanjye kugeza n'amagingo n'aya umuntu yitwa Ariko Rick nuko nzi ko njyewe yakoze mu gihe kigoye kandi akora ibintu bya hatari yego niwe producer njye nemera kabisa niwe producer uvuga ati ewana hano ibintu ni fresh hanyuma noneho rero hano muri industry ya music mu Rwanda kubera ko abahanzi abenshi cyangwa se n'umuziki ahanini ushingiye kuri audio production ko igihangano ubwa niho gitangirira ubundi kujya ku mashusho n'ibindi noneho dufite ikibazo na industry y'u Rwanda ntabwo imiziki yacu igera ku rwego ruri international sinzi nimba nawe ibyo bintu ujye ubibona wenda like nko kugira ngo ibe nk'iy'abananye Nigeria ibe nk'iy'abagande cyangwa n'abandi ubona biterwa n'ikimwe mu bantu basa nkaho babifite mu nshingano ubona biterwa n'iki ni ikintu gitubura kugira ngo music yacu ibe yajya ku rundi rwego ibe ku rwego ruhano ibe international bro ikintu kibura habamo kitwa creativity rero kandi ibura ku mpande zose ku ruhande rw'abahanzi ku ruhande rwa production rwa producer nk'urugero naguha buriya ba Cecile Kayirebwa n'abahanzi international kubera bakoraga ibintu biri bya culture n'umuzungu arabyumva akumva ko ari ikintu gifite umwimerere n'umuhanzi ubu ngubu njyewe nyangira ama idee ari indirimbo ndi gukorana n'umuhungu wanjye akiri mu nyurwa yo ndatekereza n'umuzungu yumvise akumva ko ari indirimbo idasanzwe mu matwi ye impamvu yavuze creativity buriya mu twige turashaka gukora niba ari Nigeria dukora ibya Nigeria niba ari South Africa dukora ibya South Africa ariko urebe abakongomani bakora izanjyana niba ari umukongomani ukora rumba Fali papa ni international. Rero mu Rwanda byibura dufate aka kantu ka gakondo tukinjize muri za style ntitukinjize muri za style n'umuntu yumve ko cya gihangano kidasanzwe. Bro ndatrying kubikora ariko bishobora kuba abanyarwanda bo nago babikunda kurenze ku bantu bo hanze babikora. Umva style nange ndi gutrying gukora iyo style. Gusa urumva yaba international ariko style local ugasanga nago babihaye agaciro. Ubwo bishatse kuvuga ko ubona impamvu bitera ari uko umuziki w'abanyarwanda kenshi bashaka kuwukora bagiye kwigana abandi batari gukora umwimerere wabo cyangwa se ngo bakore nyine bya bintu byabo abari byo bateza imbere dushobora gufata umwimerere wacu tukawuvanga n'ahandi nk'uko urumva za Nigeria bafashe za dombolo so yanjye ni ya Congo bayishyiramo akandi kantu yitwa Afrobeat ariko dushobora gufata gakondo yacu
tukayishiramo akantu ka afro still kuko zina muri Afrika ibintu byose biba bimeze nka afro ariko dushobora gufata yanjye na yacu gakondo tukayivangamo afro ikayita igira ikaba ikinyarwanda ariko kivangiye iyo cyo gihe nawe yaba ari style nziza kuko umva yaba ari gakondo y'ikinyarwanda ivanze na afrobeat kandi birashoboka cyane cyane kuko amaritme abagenda gusa hanyuma producer Teric hano umuziki umaze n'imyaka ngo 10 ni experience nini umaze kubona muri ibi bintu umuhanzi mujya mukorana muri code cyangwa se nibindi nakugore ukabona nyine ntagagoranye uwo niwe mu bantu benshi mwakoranye ari bane generate n'abandi benshi cyane n'abakiri n'abandi niwe umuhanzi mujya mukorana ukabona nyine we ntago bikugorana cyane sha ni benshi rero ariko okay navuga wenda akavuye kuri party zose kumva ngurana n'abaraperi abantu bari R&B bari bana za gakondo urumva bira baratandukanye ariko wenda ari kamacemo hagati mvugemo wenda wenda nga batatu batatu hari akiri munyurwa hari na extra hari n'umuntu tipe twa Shadow King King. Yego. Okay. Hanyuma noneho ubu ngubu umuntu dukurikira aka kanya ashobora kwibaza se navugana na Teric gute namubona gute like ubwo nka social media zizawukoresha nyine uburyo ushobora kubonekamo bwose uburyo nabonekamo bwa mbere ubundi ni kuri call umuntu aguhamagara nibyo byiza buriya nimero yanjye ni 07 38 60 63 30 ndasubiramo 07 38 60 63 30 kuri MTN ni 07 82 86 89 85 izo ni nimero za call naho ku ma social media Facebook ni Teric Laws Instagram Teric Laws Twitter Teric Laws hose ni Teric Laws anyway ewan yakubakubona yamamagara aho ngaho hose cyangwa akanyandikira hanyuma njye nubwo ngiye kubaza gutya ariko nari nsanzwe mbizi no kugira ngo mbarize abantu badukurikiye cyangwa se bari kutwumva gusa nunda benshi baba babiza ariko bya byiza twongeye tukagaswe studio yawe yitwa ngo iki studio yitwa Success Records ndimo nka producer ariko studio uriya studio ifite record ikagira na party ya video party ya video yitwa Success Motion ariko mu make yange nkurira company yitwa Success Music Entertainment ibintu by'amajwi ewana aho ngaho ubu bikurikirana noneho muri Success mukorera n'umuhanzi mu ma full project ahakura audio na video byose na video byose cyane okay mbwira abantu badukurikiye ko rero uri umuhanzi ufite impano amakorali abanzi bose mu muziki w'ubwoko bwose ibanga narindi ngire ngo akanimero y'umutakanditse ndumva uri gusigara inyuma cyane ibanga ni Success ibintu bikagenda neza cyane hanyuma producer Teric yego mu magambo makeya noza iyi kariyeri yawe yo gukora production ni iki kintu aho wabitangiriye uvuga uti kuva nabigeramo noneho bimaze kugira icyo okay naga kuva wenda ngo ni ibintu maze gukuramo ari kinga amafaranga aho ikintu bimaze ukimaze kunguka muri game aho igihe bimaze mu kintu maze kunguka ni iki muri game ni ikintu cy'ambere burya bunguka ni inshuti kuko inshuti ni ubudasa inshuti sinjye nagusobanura ku nshuti cyane kuko inshuti ushobora kugira ibibazo inshuti zikakugoboka nungutsemo inshuti ikindi nabyo amafaranga ni ngombwa kuko nundi mbankora twese two kubica ku ruhande ari wowe umunyamakuru nari gukora interview kuko sometime hari amafaranga ukeneye even me nanjye nkora production kuko amafaranga nkeneye hari byo nkeneye kuyakoresha abamwungu nge byo navuga wenda still umuziki waniwe ki umuryango hanyuma ukomeje ukabona ko amafaranga rero hari umuntu ushobora kudukurikira aka kanya afite agiyumvamo ko yaba umuproducer ariko se akibaza biriya bintu ni imbijyamo koko hari ikintu bimara cyangwa se nshobora kugira professional job bikambeshaho production ishobora kugira professional job nk'uko nawe ubikora nyine abantu bashaka ko wenda babijyamo cyangwa se babyinjiramo ni ibintu ushobora gukora bikaguha amafaranga ku buryo byakubeshaho n'iki ikintu navuga umuntu ubifitemo urukundo buriya ikintu cyose wakora udafitemo urukundo never ntabwo cyaraninga buriya ushobora kubikora ukamara imyaka 5 bavuga ngo byaranze ko kubera kubikunda wowe ugakomeza numva ikomeje buriya ikosa dukora abantu gucika intege ikomeje byange bikunde ugera kuri success zawe ndatekereza njyewe gutangaza 12 nakoreraga amastudio atandukanye bro nazengurutse amastudio
menshi ni nk'arindwi kugeza ubu ngubu nange nashinze studio yanjye ariko mu ma studio nazengurutsemo urumva ni handi wakoraga udufaranga dukeya umuntu akibaza se niba icyo ukora cyangwa bakaba bakurya rimwe na rimwe gukora proje ugasanga bagwaye nk'iyumbi icumi urumva icyo gihe iyumbi icumi so ariko ubu ngubu nshimana ko mu rwego nagezeho rwa studio nange nishingiye studio yanjye even nibyo birangiye ayo mafaranga dukora muri muziki abasha kudukora ibikorwa bitandukanye niba umuntu afata decision akavuga ngo reka ashake kuri ubukwe uko bikose bafite bije niba umuntu afata decision akava hamwe akajya ahandi ndavuga kuzamuka mu ntera ukaba wagira icyo ugura cyihariye kindi waba wagura ubutaka wagura iki uko biri kose umuziki umuntu wese ubukoze ashizemo urukundo birenze ibindi bintu byose ibindi byose birizana uko biri kose umuntu ategeza kubijyamo ntabwo yabyo igihe abyitaye akabikora bikunze cyane kubikunda byo bya mbere hanyuma ya Brigitte Teric abantu benshi bafite impano hari igihe usanga hari nk'ahantu babikomoza like wenda muri famiye cyangwa iki wowe iyi impano yo gukora yo gutunganya imiziki wowe uko ugeranisha waba uyikomora nka hehe se yaba muri famiye cyangwa ahandi bro umuryango wacu rero turabanyemana ariko rero turabanyemana bitangaje kabisa buri muntu wese afite impano ye ariko gusa twese twakopeye umubyeyi wacu afite mere ya twese twakopeye mere ni umukinnyi wa filme akaba n'umukinnyi mu runana so twese yara twinspiringe aba ngiyewe na petit frère bakuri mu ma video grand frère nawe kuri mu ma video mu rugo twese buri munsi afite ari mu entertainment no kuvuga n'ubundi ni ibintu muri famiye byari byasanzwe ni bya famiye pe okay hanyuma magambo make tugana ku musozo professeur Teric ni iki wabwira abadukurikiye kano kanya ese abakunda ibyo ukora ababizi na ya ni iki waba ni wewe butumwa bagenera aka kanya abantu bakurikirana ku destination ya ikintu nabasaba nk'uko mwayibonye mbitangaza habaye hari support buriya ushobora no kuba utarumvise ibihangano byacu ukabisaba kugira ubyumve unyandikiye kuri za nimero cyangwa ukajya kuri za social media natanze nawe izi ibihangano ukabyumva ubaye ufite impano udafite ubushobozi ubwo bushobozi ndavuga ubushobozi burya tuvuga nubwo amafaranga ushobora kumpamagara nubwo ndi umukozi ya kusi ufite management nayo tukavugana mu buryo bwo kukorohereza tukagukorera kuko si ngombwa burya ibintu byose bro twahera ubu buntu natwe rimwe iyo dutangira ubuntu yego rero icyo nasaba ni ugukomeza gukurikirana ibikorwa byacu abantu bashaka kujya babireba buri munsi hari channel ya YouTube yitwa Success Music Entertainment ibyo bikorwa rwose uzajya ujyaho bisangeho buri munsi uko bwije n'uko bukeye hanyuma tugarutse gato kuri iyo YouTube channel tubwiye Success Music Entertainment ese umuntu ashobora kwibaza iyo ngiyeho ibihangano byose ukora muri Success biba biriho cyangwa se n'abanzi bari under management nibo bashyiraho cyangwa se nibo usanga ibihangano byabo ya ubundi iyo ni iy'abahanzi bari muri management ya studio gusa n'umuhanzi ku giti cye ashobora wakoreye iwacu akoreye muri studio ashobora kwifuza ko igihangano cye kijyaho tugishyiraho rwose nta kibazo ariko iriya ibereye yo kugira ngo ibihangano byo muri Success record bigira hano bikwa yego hanyuma producer Teric umwe mu bahanzi wumva uvuga utu ngubu njyewe nkwanye n'uyu muhanzi nyine ku muri coding wenda ubwo nibyo mvuga cyangwa se kumukorera igihangano ubu ngubu ubona inkande umwe mu bahanzi ushobora kuvuga ati uyu nguyu we nanjye ndavuga ntibikunze twakorana Shabro ni umutego kuko abahanzi benshi rero najya kwitiranya nabo n'inshuti zanjye inshuti zanjye kabisa haba abafite amazina akomeye haba n'abandi bari kubaka amazina bro ahangana bagiye kwiteranya kuko nka producer element ubwo aheruka mu kiganiro muri Kenya yavuze ko umuhanzi yumva nawe yifuza gukora nawe ari nka Wizkid wowe ni uwe muhanzi uvuga uti nanjye uyu nguyu noneho we wanabikunze nanjye abahanzi bo hanze ntabwo ari nk'ubwano mu Rwanda anyway aya tukatuvuga abahanzi bo hanze mukundi mu Rwanda nabo barahari benshi ariko niba ugiye kuvuga ku bahanzi bo hanze nta kibazo ho nagusubiza hanze ni umuhanzi witwa Eddie Sharon ya ahongaho ni sawa cyane Teric tugushimire ko wabanye natwe mu kiganiro cy'uyu munsi
Ya mwakoze namwe kutwakira. Eh abantu nkamwe ngo nta numwanyu uhagije mukunda kugira studio ni. Ndi kuri coding abantu bayibonye. Yabwo rero kuba fast time yawe nyine ya ukaduhere ingana gutya ngo tuganire ni by'agaciro. Much respect kabisa kandi ewa ibintu ukora umunsi ku munsi bigenda bivuga ariko tu bigenda bivuga ibikorwa byawe kabisa ndakeka bigenda bivuga nundi nawe utarakorana namwe cyangwa se mutarakorana nanjye namubwira ngo kayewana karibu kabisa muri success igihangano bakigwa ari full project ewan kandi turagushimiye cyane ku mwanya wawe ndetse n'ikintu giye wenda tugukeneye byaba byizubonetse yego murakoze cyane ndagira ngo y'abayisilamu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kandi gisibo kiza naba Kristo amahoro ya Kristo bane nabo kandi twese dusiganije ijambo Imana yavuga ati nzibyo nibwira nzabagirira si bibi ni byiza gusa kugira mbarimo umutima w'ibyo muzabona hanyuma okay.